Imvura yaguye wa, namwe ino yaguye. Hari umuhungu hariya wambutse, ateye umugeri, azi ko arenze rigori, agwa muri rigori, twaza tubona kati gusa, umucongo gusa. Mwaramutse, mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Uraje ni ibikarito. Ko ndaje amasimba ku ngendo limited kohereza umuzigo wanje hanze muri Amerika. Nyabuna. Ni ukuri kose Iyo kabisa. iyo ugenda se mbere y'umuzigo, umuzigo ukagusanga. Ni Ubu ukuri. usanze uranditse wa mukobwa wanje yaguze visa, yari afite uko niko none Ariko bwa. ariko wagaruka gusubira inyuma. Ingendo limited Nyabuna. yohereza umuzigo, ishiraga ikora kigatungana pe. Nyabuna. Hanyuma ikindi kintu ikora ni ukuvuga ngo visa urandika ako kanya, ni nko kubirandura aca ku mavuta, ako kanya ikama isohoka. Nyabuna. Ikindi kintu ikora wari ukizi se, itanga na tike y'indege ukaba ugenda iyo ukeneye. Niho wari werekeje. Nuko niho ngiye. Hoshi tugenda Ingendo limited. nagutwazaga dore Ni ukuri uri kose. Ingendo limited, ingendo. Karibu sana. Turabona aho duca mwa bagabo mwe. Ah, usanze hakiri. Sorry, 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 tubabaye imihanda gahimutse. Wambaye ikoti ry'abamotari. Mbonanye biteze mwari mukomere. Kubonanye esanse. Mutubabarire, mwarashatse ntitwabageraho. Ni ukuri. Murabyara ntitwabageraho. Izi pampa none uruzi. Dusanze zaruriye, turavuga ngo aho kugira mu rugo amara masa tuza tugasangira. Oh no, uzi uko useka. Tuza tugasangira. Izina ryanje mu Giswahili ni Amukombe, reka in English. Nonse umwana. Ese urimo arabyarika mboga. Uramwambika izi niwabo yambaye. Ese mwambika amashusho avamo amata. Ariko turye. Oh no, uzi uko useka. Urashize ibinure by'ubuzamu hano hanze. No, uzi uko useka. Kabyare, kabyare. Kabyara ingwaye ni ya mashashi. Shashi yanje zarapanze. Wabaga ari wa mukozi. Inandora. No. Niko madara byaje gucamo iyi shashi, amashashi yaruri ariko. Nzi ko mbaye nshira mu mufuka. Yerekane, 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 yerekane. Abe wambaye umufuka. Muratubabarira, amashashi yaruriye nubwo adafite amaguru. Ubu ngubu bwa ntiwamenya amakuru. No. Uraje kuri sitasiyo bakaguha igitoro ca desa, bakakongeza amazi ya dasi. Bitewe n'imvura. Bitewe n'imvura. Iminota 2 irahagije. Imvura yaguye wa, namwe ino yaguye. Hari umuhungu hariya wambutse, ateye umugeri, azi ko arenze rigori, agwa muri rigori, twaza tubona kati gusa, umucongo gusa. Ubundi aratwaye, aratwara umurongo. Imana wamurokoye. Ya, iki gipoye ngo ni ikoti ze muragiteka. Awi.